Shashe mwumvishe iriya ndirimbo nyine harimo ndera kwinca ngarate te teteza yayindi dumi yabamara iyo ngiyo. Mva mfite igisaza nanjye kibinkorera we. Iki Sorry, nari nibagiwe ko ndi kumwe na radiyo. Mama yiwe bebe wanjye arasuna. Shemu usigaye ujyana telefone ku ishuri. Uyu nicyo usange agomba kuguma ku mugongo baby. Wibe. Injaga. Waranguye se? Ewa, ndumva ndatanabaye imyoto. Twa tugeze ahandi nari gukatira nzi wa. Bralirwa yamennye. Ha! Naribi wowe kupa. Ntega moto se. Yawe n'ubundi ndabizi uringe nako aho ya baby sorry. Sorry nyine ndaje none ahangaha ndaje nze n'amaguru. Sawa. Umva mama ko icyo urakora cyose utarashyira icyo gikapu aho hasi reka mbanze mubwire. Ndabibwira mama. Ubimubwire. Hano yambarira inkweto. Umva jemba naje nazanye ibikoresho byose ewa. Ngo ngomba kujya kukimakura. Nta kintu waza umbwira wowe wambuza. Umva ahubwo wowe ndakuzanira amandazi ufunguye umunwa wawe kuko uri radiyo pe. Oya rwose unzanire nka ka special. Oya ndazana ya senkani niwe. Nuyizana ndabivuga. Erega ndabizi uri radiyo asuma. No, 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 no. Ayiwe. Ubu ngiye ku myoto. Mva nabaye oji. Nanyweye buride tsikizo iki n'iki umva turagigira ahubwo nitsanga babivuze bumfashije mbanze erega ndi mwiza uretse nze noneho nitera ibirungo urebe ngo ndabe inzobe iki gikara kigende. Ariko mba uri inzobe habe namba kabisa ikigorye nta kindi navuga. Iwe ubwo ndasanga yarambiwe n'ukuri ko Imana buride yazimaze fatwa. Muri telefone harimo ijipo nakosora nari ngoswe harimo noza nyine nze nikoreho ryake ewana. Ayiwe ariko uzi ko mbana n'ikiraya mu nzu. Igiki ikiraya awakurengana rega wari radiyo asuma turakuzi. Mana we yega inzobe siko ndi inzobe abena mba nanjye mbyibonaho. Ndi inzobe nka zero. Kabisa nanjye ndikubona. Reka nze nikoreho ryake urebe ko ntaza nabonyotse. Ndi ikiraya mbaya. Si ibi bintu birambere. None iminwa yombi mbaye nk'ikizima. Kanjyana ibe. Umva baby. Ndaje kanjyana telefone ibindi bikusanye ndaje we gusa nobe. No, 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 no. Urumuri Films.